iyo live ntayihari sibyo nta niyabaye ubwo bafite aho yayikuye sibyo ikindi FBI biwe nta kibazo nibakomeze bamukorere neza ndumva afite nuza ikindi gisirikare ahangaha cyangwa ahandi ubwo ntazi sibyo ikindi gikurikira uwo mugabo wiwe nge nta mwavoka nkeneye kubyumva nta n'imanza nkeneye kujyamo ku buryo ankangisha ko afite umugabo w'umwavoka nako urenze umwavoka so ibindi rero RIB nayo ubwo yabwiye yavuze ko yabwiye RIB ibindi ubwo yabwiye RIB nabo bazabikurikiranira ahangaha ngiye murakoze ndagiye Godfather wakoze kumfasha kunyakira ahangaha Imana igumugisha mbere yuko ugenda Imana izaturinda don't worry kuvuga ngo njyewe ngo namubwiye ibyo bintu yahamagaye na Semuhungu ajya kumutera ubwoba n'ibiki urumva so rero ndi kumva ahubwo abantu bose bafite aho bahuriye na jihad bafite ahubwo kugira ubundi burinzi baduha kubera yuko ibi bintu bimaze gufata indi ntera niyo umuntu akubwira ko afite umuntu urenze umwavoka icyo ni ikindi kintu Eric nturi hano naguteye ubwoba waneye ubwoba gufite video mwakohereza ngo za jihad kandi birimo ntubisibe nazo bifate screenshot rero byohereze binyoherereze ri keza uburetse gato none se ko byaba biteye ubwoba nagutera ubwoba se gute none ahangaha hano ikintu dore hano muri comment ikintu kiri gutangaza abantu riri hano baravuga ati keza ntacyo mfa nawe uriko nyumva urabizi nge hari abantu bamuhamagaye bari example narinzi ko hano keza aravuga ati ninde muntu wakubwiye ibyo bintu ku buryo uza kumva ufite ama FBI okay mvuga amazina se yavuga amazina ubishyire mu cyo riri wambwiye uwo muntu waguhamagaye nanabikwandikira ndakubwira ntiriri uwo muntu amuhamagaye sister wawe ari wona ari bukure wanjye yahise ampamagara arambwira ati riri mukuru wanjye uramuzi keza ndamuzi ekwe nakwandikiye ndakubwira nawe ntabwo tumuzana hano ntabwo ari muri bino bintu noneho arambwira ati riri bagiye kukwandika none nakoze iki nibwo nanjye nateye intambwe nk'umuntu tudafite icyo dupfa witwa Keza Teriski nahise ntera intambwe ndamubaza mwohereza iyo message riri iyi message ni ugutera intambwe cyangwa ni ukuntera ubwoba kumbwira ko ufite FBI kumbwira ngo umaze guhamagara RIB okay FBI ni ukuvuga abantu bamuha amakuru wow nuko abamotari nacyo wowe nimba nacyo icyo tucyemere wabuze uko ubita wabuze uko ubita riri ngewe byoroshye wabuze uko ubita reka mbyemere nta kibazo wabuze uko ubita reka mbyemere kumbwira se ko umugabo wawe arenze abavoka what does it mean ntabwo mbyorera kandi wabinyandikiye washakaga kumbwira iki kubera ko byagiye hanze ko natanze ikirego simbyemeje hano cyangwa mbihakane ariko byaravuzwe ko natanze ikirego uri kumbwira yuko ufite umugabo none se ubundi reka nkubaze Keza Teriski ko umugabo wanjye ari umwavoka i Burayi azi amategeko yo mu Rwanda urakoze cyane wabimbwiriye iki kandi ubisobanukiwe kundusha navuze ntazi amategeko twabyunga reka nicecekere okay tubifatira aho ngaho riri ikiriho cyo nabo bo muri wahamagaye ntago nkwanga uri umwana mwiza oya riri reko burya ryo tubyore wapfuye n'abandi bantu ngewe ntago mbirimo nakwandikiye ndakubwira ngo kugutumaho wambwiye ngo nagutumyeho nako ngo nabibwiye ngo uwundi muntu uwo muntu wanze kumuvuga hano ndi kukubaza muvuge riri ngiye simutsinda nimba ari wo nabibwiye naze hano cyangwa nawe umuvuge biri kukunanira ikindi ndi kukubwira nakubwiye ngo nari bube nahamagaye sister wawe bariya ni famiye yanyakiriye neza riri sister wawe n'umugabo we ni famiye banyakiriye neza nakubwiye ngo nakabaye nahamagaye sister wawe nkamubwira ngo riri ABCD urumva
cyangwa nawe nkabikwandikira. Abo bantu rero uri gutinya kuvuga ni bande? Keza rutabanza basoma ino message godfather enda soma hano ubu ni kubanyandikiye hano nakandi byo banyandikiye none urakoze. Okay. Ibi bintu wari umwoherereje ni ibihe? Mpereza iyi audio ndimo kansomesha ibice. Mpereza audio. Ni nyinshi pe ishobora nzohereza uri parabara kasi bishaka. Zinyohereza no. Ya ubwo se ni impomo kumwe. Muzamenya niba ko nzi vizo audio ndazigwa zose. Izanye n'iziwe. Hano no niwe mushaka gushyiraho umucyo kuko ntabwo uri bumpereza ibyo yanditse gusa kandi turi kureba hejuru wamanje kumutera ubwoba aravuga ngo reka kuntera ubwoba wari umuhaye iki? Singi biranditse hano muri comment se zinyohereza audio mutapingi gazi mutapingi screen mutapingi shano ricitse umurizo tapote tugere kuri miliyoni 2 mutapingi screen ntabwo Keza mwana wa mama komera shikama tuza urumva sinshaka ibintu hamwe yabuze ibi bintu aho byangejeje n'ibihombo byanteje no gucibwa amazi like gutakaza agaciro nagize urumva yaba wari uzi buri kimwe cyose cyambayeho none ukabona umuntu kandi uzi buri kimwe cyose nakorewe n'inshuti ye magara. Abantu bose barabizi uburyo ari inshuti magara. Ukabona nawe reka nyikine aya masegonda ni 43 kamaze ndio ni 43 tutapereza video audio itariyo amasegonda iyi audio ifite amasegonda 43 iyo mpayifite 43. Banyarwandakazi ngiye gukina iyi audio muriteguye buri muntu wese nafata umuswara yiherere apfune arire hanyuma reka twumve mbere yuko nsoma iyi message riri pupe yandikiye se muhungu Keza ndakwiye gukomera dore hasi Shadibu zamuri zo mbariga zawe sheri kankine iyi audio numva ibikangisho Eric yabanje gushyira kuri Keza ariko munankando mwuka kwitwa n'inkubamwe mwumve mondebere munyumvire umunyarwandakazi hano mwumve hano reka twumve None wari politiki bakora akazi kabo kandi ibyo gushyiraho amarangamutima muri kesi na Syria byara 10 byara byose yabicaye uri bugabo byandiko yavuze urumujura kwa nyira bukara ngo wamwibye agatambaro yo wibagirwa vuba pe wibutse bava ko procedure undi muka muri kwa fashion jack musubo umuntu ari umwana mwiza ko kuya umwana muri ku bantu bose nawundi yo ndaboneza kujyara ngo tugana gutukirasi tegeza bagutita n'uzajya kure nawundi byena ngo banero ubwo washiri samba ala. Okay, iyi audio bakimara kuyohereza uretse gato Banyarwandakazi murebe kano gakonte kize muri big screen kano gakonte muyifollowing niyo ngiye kuza gufunguriramo none aha muyifollowing iyi konte nini navuze ko nzatangira kuyikora bimaze kugera kuri 500k. Reka dusome iyi message muyifollowing iyi account iyi ngiyi akadarapo ka Canada muyifollowing niyo ngiye kujya postingiramo. So hano ukimara kumuhereza iyi audio riri pupe yakwandikiye agira ati ese ubwambure bwa jihadi yambaye ubusa si wowe wabinyoherereje mama yake na muzara mama si wowe wabisakaje ko mfite témoignage Jésus Christ attends un peu muri hasi mwanditemo ngo témoignage okay za benshi témoignage za benshi sinacecetse ndacyabifite ja mumvugire ngo ja rero kisha make rekeraho kuntuka nzira ubusa yo nese rike kucyo gutuka umubyi ukurusha imyaka n'ukuri kw'Imana sometimes muzumura kuntuka nzira ubusa ndakuruta nyubaha yo bro sometimes none se ahanga hari yanditse ikihe kibi mu byukuri
arakubwira ko mwubahe arikumbwira ko papa Sajjad yambaye ubusa ubwo nakoresha n'abantu benshi byabo ariko ushaka kuri social media wowe kubera iki wasakaje amashusho ya Jihad yambaye ubusa kwanjye Sumoyi amubwira noneho azanera ubwoba ngo afite ngo gatete mwanyaje maze abantu batandukanye bakizo video za Jihad azisakaje zendi yawe ikibazo nshaka kubaza hano kimwe yego riri kuri umushuti cyane wa Jihad akaba yaranyandagaje bishoboka byose akaba Semuhungu ari umutangabuhamya mu bindi birego aregwa kuki uyu munsi ari wo wanyibasiye ukanibasiraho Semuhungu ese aho hantu nta kintu kirimo Teriski nigeze nkwibasira message wamaye intera ubwoba message wamaye ngiye ubwoba oya guteze Amnese message siranga abantu ntibari kuyisoma ibintu bimaze amezi nge narakwegereye ndavuga nti ibi bintu ko nabonaga bari kugutuka binambabaje nk'umubyeyi nka warabyaye nanjye narabyaye ndakwegera nibwo nakwandikiye unsubiza kuriye riri ndikukubaza kuba narakubwiye yuko ntazi ikintu mpfa na mushuti wawe kandi nacyo nawe nabimwibwiriye direct nta handi mbinyujije ko nta kintu nzi mpfa nawe nkemera kumusaba imbabazi nta kintu mpfa nawe ninde hagati yanjye nawe ninde wegereye undi je nabonye barimo kugutuka ninjye waje kukwegera uhereza urugero se nkuhereza urugero wivuga ngo ninde wegereye undi riri uburyarya bw'abanyakigali ndabuhaze cyangwa abantu mumeze gutyo reka nkubwire riri wivuga ngo niwe wanyegereye nimba waranyegereye wadufashije iki nashatse kubafasha niwo wanyangiye narakwangiye kandi naragusubije on Snapchat wari trop froide vraiment nk'umuntu udashaka naragututse kuki uvuga ngo nk'umuntu udashaka kuki uvuga nk'umuntu udashaka naragututse nk'umuntu utabishaka vuga uko nagusubije riri ntago bigeze untuka kuko nta n'ikibazo nari mfitanye nawe ariko wansubije ni gute bivuga ariko riri kuki ibintu byose turi kwanga kuvuga utabishaka gute nk'umuntu utabishaka gute narakubwiye ngo ntago nshaka kwiyunga na Jihad message zawe za Snapchat zisubizeho ndazisubizaho gute se zishyireho okay jya muri chat yanjye narase nuza Snapchat gumana amachat ndazibura zaragiye none nimba utazifite ngenda zikura Snapchat kidasigarana ntuzi icyangombwa akabaza ikintu kimwe riri narakubwiye ngo ntago nshaka kwihuza na Jihad narakwegereye ndakubwira nti iyunge warakoze kunyegera ndakubaza ko wanyegereye narakubwiye ngo riri wimuza na Jihad subiza izo message oya riri wasubije ikintu wivuga ngo izo message ukuntu wansubije nese ni gute ntari kuba narabikoze nuko nawe nabonaga utabishaka riri nkubwire imikino yose mwagiye mukina imikino yose mwagiye mukina sibyo hari Imana yo mu ijuru kureba mu mutima nanjye ndeba mu mutima uri kumva kuko ngende kukubaza ni uravuga ngo nagusubije ntabishaka narakubwiye se ngo sinshaka kwiyunga na Jihad ubwe naramwaproachinze ndebe ko twakiyunga none wowe waje kutwunga ndagutererana waje ushaka amahoro akakwandikira wowe ukamusubiza uri froid byari kunanira kubahuza ntago wabishakaga wowe ibintu ndi kukubaza ntabwo uri kubinsubiza winyura hirya no hino riri narabyutse hano
abantu uzi baba ikintu bashonje ahubwo washakaga kumenya kuko ngiye ntabwo ndi umwana ugiye nubwo kumwimbira ninjije noneho reka nkubwire ikintu washaka kumenya ndahumeka uwuhe mwuka nyuma y'ibyo baba bankoreye abashiti bawe kubera ko kumbwira ngo ntabwo waranyaprocinze kugira ngo utwunge kandi ntaraguhakaniye ngo winyunga n'umuntu kugira neza nabyo ni bibi murabeho ineza iri kugaragara ahangaha riri y'ibyo wanditse nabarunguritse urakoze cyane gusa ngira ku mutima mubwire riri nubwo nakubwira icyo umugabo wawe yaba ari cyo cyose oya Keza ntabwo njye nigeze nkora kiri uburyo Interpol ibizamo abanyamahanga bakabizamo cyangwa bakajya kumiga uretse gato mbasabe ikintu kimwe ndi kumva mu bintu byabayeho habayeho misunderstanding ntabwo jihadi aza kuba intandaro yo kugira ngo gutandukanye n'umushuti wawe none ko twumvishe ko habayeho miscommunication mwanyemerera none ahangaha wowe na Keza kababwira ngo ibyabaye tubyihorere noneho twiyunge Keza urumva wowe na Riri siko bimeze urumva ko habayeho misunderstanding unyemerere wowe na Keza none aha wowe Riri na Keza munyemerere ibyo byabayeho jihada ya masaha muri guhuriraho niba warajije kunga ariko communication ntigende neza mwanyemerera none aha muvuga ati muti none twe twasigaye ubutabera buri gukora akazi kabwo nshuti muvandimwe twiyunge Keza ntugende muva ahangaha mubirangije dukurikira process y'urukiko how about that mwiyunge kuko njye sindi kureba ikintu cyadangiye muri gupfa siko bimeze Riri urabyumva uti Keza kamuhiya Keza agiye kwisanga njyewe nkunda amahoro yego Riri hari icyo bitwaye mwiyunze ahangaha nkunda amahoro pe Keza Riri reka ngiye mbabwire ngiye gusaba Riri ibintu bibiri nabinsubiza ngiye nta kibazo kuko Riri